ndabizi neza ko aho muri mukunda TV 10 na Radio 10 aho muri hatandukanye ibihe byiza aho muri ndabizi neza ko aya masanka yangaya mama mugomba kureba cyangwa se mukamenya amakuru y'ibyamamare aho bari batandukanye tukamenya ati babayeho bate uyu munsi twasuye ukora cyangwa se ukina filme ushaka kwibaza ngo ninde bamuzi nkanana ana makuru amakuru ni meza meze neza yego cyane usibye nana amazina nyakuri naya amazina yange nitwa mwezi na deje gukina filme byaje biterekana miraho ngaho byaje ninzozi nari mfite kuva nkiri umwana numvaga nshaka kuzakora filme natangiye muri 2012 nibwo nagiye kwiga ibya filme hanyuma ntangiye gukina muri 2014 ni iki kintu kiza wabonye muri filme kiruta ibindi byose watekerezaga ikintu kiza nabonyemo nuko nabashije kwishimira ko ngeze ku nzozi zanjye ni ibintu nashakaga kuva nkiri umwana nta kindi kirenze icyo nexpectingaga nabonyemo ya casting ya mbere ubwo bwanganaga buterika tujya aho ngaho kwanze ubwo bwari bumeze buti cyangwa se wumvaga umeze ute kuri casting ya mbere cyangwa kujya gukina bwa mbere oya ntabwo nari mfite ubwoba nari mfite confidence kubera yuko numvaga mbishoboye numvaga mbikunda numvaga ari cyo gihe cyanjye cyo kumurika ibi kugaragara ntabwo numvaga mfite ubwoba bw'uko bari bubyange cyangwa iki oya nari mfite confidence pe izo confidence rero ku mukobwa abenshi bumva ko abakobwa badashoboye confidence ivuze iki ku mukobwa cyangwa se byibura byungura iki ku mukobwa kugira confidence ze nta kintu umukobwa atemerewe gukora hano mu Rwanda umuhungu atakora icyo ni namahirwe dufite icya kabiri kugira confidence bigutera imbaraga zo gukora no kwitinyuka kandi utitinyutse ntabwo ushobora gukora ikintu icyo ari cyo cyose niyo mpamvu rero ku mukobwa cyane cyane ku bakobwa bagomba ntabwo ugomba kugira confidence nta kintu uzi ugomba kwiga warangiza kwiga ikintu wumva ukizi cyangwa ugikunda ugatinyuka ukitinyuka ukumva ko ushoboye nibwo nacyo nibwo ushobora kubishobora naho iyo uvuze ngo nditinye ngo use ngo byakunda oya uzaguma mu rugo kandi uko ugumye mu rugo niko imyaka igenda ishira niko usaza ntacyo wimariye cyangwa nta n'icyo umariye igihugu ni iki kibi waboneye muri filime oh my god so navuga ko ari iki nta kintu kitagira ikintu kibi ariko mu by'ukuri kuri njyewe ntacyo ntacyo ndabyishimiye nana wo muri filime nana deje ubuza busanzwe batandukanira he sasa nana wo muri filime ntabwo ari na deje kubera yuko nana ni nana yambara karakteri z'umuntu uwo ari we wese na deje rero ni njyewe mu busanzwe na deje nyine ni umukobwa ndi umukinnyi wa filime ndi umucuruzi ndi umubyeyi w'umwana umwe ni uko umeze physically ndibaza sinzi ibindi muri filime abantu bumva ko kujya kuri kamera cyangwa se kujya mu bintu bijyanye no kuba umuntu yahagaragara kuri screen ari ukwiyandarika reka mbyite gutyo ubifata ute wowe nkawe ya nahe nicyo kintu nashaka kubaza kwiyandarika ni iki njye kwiyandarika mbona ari nko gukora ibintu bitandukanye n'umuco wenda w'igihugu cyawe kubera yuko abandi wenda bishobora kuba atari bibi ariko nibaza ko kujya muri filime no kwiyandarika bitandukanye kuko twe nta kintu dukora gitandukanye n'umuco ibyo dutanga ni message yafasha urubyiruko yafasha abanyarwanda bose muri rusange iyo umwe ashobora kuba afite karakteri itari nziza ni uko abashaka gutanga message ntabwo ari uko ariko abameze umuco kuri nana uvuze iki cyangwa se kugira umuco k'umukobwa bivuze iki kuri nana kugira umuco ni ugukora ibintu bikubahisha byubahisha igihugu cyawe numva ariko kugira umuco imyambarire n'umuco mu Rwanda bihurira hehe abenshi bavuga ko abakobwa biyandarika bakabita ko batagira umuco imyambarire n'umuco bihurira hehe njyewe sinjya menya ibyo kwambara n'umuco sinzi ahantu bihurira
kubera ko mu muco nyarwanda bambaye ibintu byinshi havuyeho ubusa hajyaho impu hajyaho imikenyero mu byukuri rero sinzi mu myambarire umuco aho ugeze gusa hari imyenda umuntu yambara ukabona ko bidakojeje isoni kuko ntabwo wabona umuntu ari kugenda mu muhanda yambaye ikariso ngo ubone ngo biriyubashye cyangwa se ni umuco ariko nanone umuntu yambaye yatambaye ubusa nibaza ko nta bateisha umuco umukobwa udakora nta gaciro bafite kubera yuko umuntu ufite amaboko abiri afite mu mutwe huzuye agomba gukora kuko ugomba urarya urambara ukenera gukora ibintu bitandukanye amafaranga rero ugomba kumva ko ari wowe ugomba kuba uwa mbere kwikorera ibintu byawe no gufasha abandi so nta gushora rero kwikorera ibintu byawe cyangwa ngushobora gufasha abandi cyangwa uzashobora kwiteza imbere udakora niyo mpamvu rero umukobwa mu Rwanda hari gender afite uburenganzira bwo gukora ibintu byose nakangurira abakobwa bose gukora gusa kuri njyewe nk'ikintu kimi intambwe y'ubuzima no gukomera kudacika intege nubwo ibintu byaba bikomeye kumva ko ahantu ushaka kugera ugomba kuhagera nta kintu cyoroha mu buzima ibintu byose birakomera njye niko nabibonye uravuka gukura biba bikomeye ku babyeyi kwiga biba bikomeye ku munyeshuri gutangira gukora biba bikomeye ibintu byose birakomera so ikintu kimwe nakwigisha nk'umwana mutoya mu rugendo rwe icyo azakora cyose cyangwa wenda kubafana banjye ntibazajye bumva ko ku giving up bibaho nubwo waba ubona ko ibintu bikomeye mu gihe wowe wumva ko uri guhumeka ugomba gukomeza ugakora kugeza igihe ibintu ushaka bigezweho kandi nanone ntibakajye babaho nta ntego bafite kuvuga ngo burakeye reka njye gukora hoya icyo gihe ntabwo ushaka kumenya success ngo warayigize cyangwa byarapfuye ugomba kubaho uvuga ngo ndashaka ndi kuri rimwe ndashaka kugera ku icumi ariko mu gihe utazaho ujya gucika intege birashoboka igihe icyo aricyo cyose iyo niyo message naha nk'abana batoya abafana banjye reka tujye kuri rwa rugendo rwa sinema kugira ngo ujye kugera muri City Med byagenze ibiti waranditse baraguhamagaye niyo nyine urwo rugendo rwari rumeze rute kugira ngo ujye kujya muri City Med cyangwa se ugere muri filime nyarwanda City Med ntabwo nigeze nandika baramamagaye neri yaramamagaye turakorana amasezerano yari narisanzwe nkina muri sinema rero njya kujyamo nari mvuye kwiga muri Kwetu Film Institute Kennedy Mazimpaka arambwira ngwino nkwereka ahantu ujya gukora casting yanyigishaga acting so nuko natangiye rero mpita ninjiramo filime nyarwanda uyifuza ku ruhe rwego cyangwa se uyitekereza ku iki nkanana filime nyarwanda yifuza ku rwego rwiza pe turacyari hasi kwa raporo y'ibindi bihugu byinshi even na Tanzania Nigeria turacyari hasi yabo nifuza ko yajya ku rwego abanyarwanda bose bazikunda bakazishyigikira zikambuka zikava mu Rwanda zikajya bakayidabinga zikajya no muri Afrika no hanze yandiko nzifuza ikintu nashaka gukora mu buzima bwe abati iki sinshaka kugikora ni iki nanga guhemuka uhemukiye kangahe wowe kenshi si kenshi cyane ariko sinahita mbubwira ngo inshuro ni zingahe nana yari yagiye kwidagadura rero ajya hehe anywa iki arya iki mu buzima busanzwe ntabwo ngira hano nidagadurira hamwe gusa nkunda gukora siporo ubundi bwo nshobora kujya ahantu bitewe n'inshuti zanjye nkunda ahantu hatuje ariko nkunda kurya salade n'inyama nibyo biryo byanjye njya kenshi cyane gashoboka ntakunda kunywa amazi ju n'ibindi
Reka mvuge ngo nubwo utari bukambwe ariko reka ngakubaze nakahe kageso kakunaniye hari defu umuntu agira mu buzima bati byibura aka kantu karananiye so time si cyane ariko byarananiye hari iyo mvuga ndabyuka saa kumi n'ebyiri nkahita mbyuka saa mbiri nuvuye ibintu byose biba bigiye nyuma y'amasaha abiri karananiye ariko ndi kugerageza kugukosora byayeza kuba umuzungu intambwe na namaze gutera muri sinema cyangwa se hamaze kugera harabura zingahe kugira ngo agere aho yifuza ni nyinshi cyane kuko muri sinema ndashaka gukora ishuri rya sinema mu Rwanda ryiza riri ku rwego mpuzamahanga ndashaka gukina Hollywood urumva nta hantu ndagera ufite ndacyari kuri rimwe n'ibice izo ntambwe uzazigeraho ute uzayifashwamo ni iki njyewe njyenyine ndahagije hanyuma Imana ndayisaba ko yampa umugisha wo gukora kubera yuko naho nageze ni njyewe ntabwo navuga ngo ni njyewe imbaraga z'abantu ziba zirimo ariko ni njyewe wateye intambwe njya gukora ni njye utera intambwe ngatekereza aho nshaka kugera ni njye wateye intambwe nkajya kubyiga n'ibindi byose rero iyo ufite vision buke ugerayo tugira agace gato yakitwa ngo ntuma aho umuntu ashaka kuba yabaza ikibazo akakibaza umuntu hari ikibazo mu buzima umva ati uriya muntu ndamutse mubonye namubaza ikibazo ni iki kibazo wabaza wakibaza ndi haruna saba okay ndamutse mpuye na president wa Republika namusaba ko ampundiye namwambika kuko numva mbikunda nifuza kuzambika president wa Republika yego muhe mwambura wamwambika rero namwambika neza cyane ifite imyambaro myinshi ashobora kwambara kaberwa yeah just mpamvu mbivuze nuko nabitekereje narabitekereje nari kukubwira nka Obama cyangwa ndi muntu ariko impamvu mvuze nuko nzi ko nkuri made in Rwanda no munyarwanda ni president wacu numva mu byubahiro byanko ndiye byanshimisha nana agiye gukunda umusore yakunda umusore umeze ati nakunda umusore umutima wanjye bakunze ntabwo navuga ngo nakunda umusore umeze gutya kuko mvuze gutyo navuga ko nakunze abasore bameze kimwe nakunze abasore batandukanye inzobe ibikara ababyibushya bananutse so ni ukuvuga ngo uwo umutima wanjye wakunze niwe nkunda gusa apfa kuba ari umuntu nyine nkunda abantu bari class nkunda abantu bari smart nkunda abantu biyubaha nkunda abantu bazi ubwenge batari ibigoryi ubugoryi ni iki kuri wowe ubugoryi ni niba abantu nyine ubona bameze nk'ibigoryi ntabwo usuze ikigoryi cyari cyo hari abantu baba bameze nk'ibigoryi kandi ari abagabo so ntabwo mbatutse ntabwo nanga abagabo b'ibigoryi ngo kubaha bivuze iki hari abavuga ko rimwe na rimwe batacyubaha nta afite reka tuvuge ngo nta cyubahiro kikiri mu rubyiruko ku bakuru bigomba kuba indangagaciro ya buri munyarwanda cyane cyane ku rubyiruko kuko ikintu cyose iyo ugikoze nta discipline nta hantu wagera kuko umuntu tubashye cyangwa utaciriye bugufi ntabwo ushobora kumenya ikimurimo kandi nibo baba bafite byinshi byo kuduha cya kabiri ni umuco wacu umuntu mukuru aba akwiriye icyubahiro nawe biramushimisha iyo yubashywe numva rero nko ku munyarwanda cyane cyane ku rubyiruko byakabaye indangagaciro cyangwa se nk'umuco wacu kubaha icya mbere cyo byangiza umuco mu buryo bwo ko ejo habo hazaza iyo wasuzuguye umuntu nta n'ikintu wamenya uzareba umwana usuzugura ababyeyi birangira abaye imbwa urumva rero ubwenge burarahurwa usanga nk'umwana ushobora nko kumubwira uri umuntu mukuru akagusubiza kandi wenda kera bitarabagaho umubwira ikintu agahita gusubiza nta n'isoni afite ariko uhita ubona ko ejo he hatazaba heza kuko nimba umwana umubwiye ko icyo atari cyiza akagusubiza ko ari uburenganzira bwe ariyobora bikarangira adashoboye kwiyobora agapfa
Arakoze nana ni Nadege wumenye nka nana muri City Med ariko yitwa Nadege Nadege ariko arakoze kunama nziza agira urubyiruko ati nanone byibura umuntu naha agaciro cyangwa se niyubahe n'umuntu mbere kugira ngo akore n'ibindi byose komeza kuri yego n'ibigano bya TV10 ngende Leandre niyo mugabo ibihe byiza.